Imana ivuge mwari no jambo nimutegereze mwihanganye bakundwa kuza ko bizaza ntago bizahera nukuri kubwari no jambo hari abantu Imana iremeye amashimwe hari abantu Imana iremeye amashimwe bazatwandikira batubwira ariko rino jambo Imana ikoze ikintu gikomeye Imana yabitatanyije hazo haleluya hari ibintu Imana itatanyije nakino kirere cy'umwuka inama zakurwanyije Imana yazitatanyije inama z'abarozi Imana yazitatanyije inama z'abakwanga Imana yazitatanyije amina ucika intege utegereze ufite kwihanga Imana ishimwe kuza ko bizaza ntago bizahera nta kintu na kimwe na bella zonema we yasika pando saigo shela bostai mene kobreya la soberima shela kita ariko bigasohora era sodrai Imana ishimwe pena sigo sansoma abazi ntibawukuraho waya zoberima ntibyawukuraho abanzi ntibawukuraho. Turasuhuza abakunzi ba IRAKORA TV, turabasuhuza mu izina rya Yesu. Twishimiye kubana namwe. Abantu tumamaze imisi batatubona, amazina ni yayandi Mukakamari Aloysia, ariko benshi baziho mu mabyiringiro. Maze igihe kitari gitoya kandi kitari kinini tutaboneka kuri uyu murongo wa IRAKORA TV, ariko tunejejwe n'Imana muri iki gitondo kuri uyu munsi wa none kuri itariki yongeye kutwemera kuza kugira ngo tubane namwe, kandi tubarakira kugira ngo muze kumva mutega amatwi icyo Imana iza kuganira nawe. Imana ishimwe cyane. Birashoboka ko waba ubyutse utameze neza, urwaye, wihebye, ushonje, wambaye ubusa, ariko nje kukubwira ngo humura. Imana ishimwe. Aracyariho ibyiringiro. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Nanjye nitwa Rukundo Emmanuel, bamwe musanzwe mutubona Prophet Rukundo, tubana mu ijambo ry'Imana, tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Imana ibahe umugisha. Na hano naho nahageze kugira ngo twongere tuvuge gukomera kw'Imana. Mabyiringi uraho ari kubundi uraho neza Rukundo. Imana ishimwe twongeye turahuye. Nejejwe n'Imana kubana nawe muri aka kanya muri iki kiganiro. Imana iguhe umugisha. Kubura amavuta yawe nawe ndayubaha. Hari ibintu byinshi Imana agiye ikora bikomeye, tuzabivuga mu minsi iri imbere, ariko uyasengeremo kugira ngo abantu badukurikiye ndetse nanjye ndimo dukomeze dufashwe, kuko uyu munsi byanze bikunze ndumva hari ibintu bikomeye Imana igiye gukorera ku bantu badukurikiye. Karibu no gusenga Imana. Turagushimiye Imana yacu, turaguhimbaje. Imana ishimwe. Dushimiye kwera kwawe ndetse n'imbabazi zawe. Turagushimiye Papa. Tugushimiye muri iki gitondo kizuduhaye. Iki gitondo cy'umugisha. Wabanye natwe, waraturinze. Waratuzigamye. Warwanye intambara nziza. Ndi umugabo kubihamya. Twagiye tubona ukuboko kwawe. Haleluya. Izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro. Imana ishimwe. Turagushimiye kuri uyu munara uduhagaritseho. Uyu ni umunara mwiza. Mana urabyemeye urabishimye. Amina Baba. Duhamagaye imbaraga z'Imana. Imbaraga z'Uwiteka. Kandi amavuta y'Imana yururuke. Ayo nazi. Ni izina rya Yesu. The name of Jesus. Uyu mwanya turakuraritse. Turakuritse Yesu. Ntabari twebwe. Ngwino. Ahubwo abari wowe. Karibu Yesu. Uvugire muri twebwe. Karibu gitare. Ukorere muri twebwe. Ngwino ukora imirimo. Mana kugira ngo imitima irushye. Imana ishimwe. Bashe kuruhuka. Nuko ibintu bimeze. Turakuraritse muri iri teraniro. Haleluya. Uzubane natwe. Imana ihimbaze. Abarwayi bakire. Asante Yesu. Abanyamibabaro burutswe imitima. Amina. Tuguhaye ikaze kugira ngo bane natwe. Imana ishimwe. Tubisabye twize kwikora mu izina ryawe Yesu. Amen. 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 Imana ishimwe. Kandi ariko bura mu byiringo ino minsi ni ndirimbo iri kugufasha. Muri iyi minsi ndumve ko turi guhuza. Indirimbo iri kumfasha n'indirimbo ijana 25 ivuga ngo ubw'umwami Yesu ankunda ndamahoro. Naho hazi ibyago byinshi. Naho hazi ibyago byinshi ariko ndamahoro. Nubwo bakurwanya. Nubwo bakurwanya, nubwo bakuroga, nubwo wabushonje, nubwo uri mu ntambara. Nubwo bakuvuga. Ariko upfa kumenya ko Imana igukunda. Imana igukunda. Yigukunda byose bigenda neza. Bise bihura nk'ijambo ry'Imana nandi gusoma Zaburi 18 ku murongo wa 2 bivuga ngo ndagukunda niwe imbaraga zanjye. Amen. Reka naje gusanga Imana iyo yikunze ikubera imbaraga. Ikakubera umutabazi. Mu makuba no mu byago. Kandi ikindi kintu cyakintangaza namaze kubona mabyire bijya bishoboka ko amoko y'abantu yaturekura, ariko Imana ntashaka kukurekura. Kandi twe kubarenganya n'abantu. Kandi ikintu nabonye nuko Imana burya ntago twakwanga amaboko y'abantu aturekura, nuko Imana ikugeraho iteka ryose. Imana igutabara usigaye uri wenyine. Ntago ushaka gutabara mu gihe abandi bantu bakuvuyeho. Iyo bamaze kwege nibegezayo. Burya ntazagira umuntu numwe ushyiramo mugenzi we ngo runaka yaranyanze, ngo imiryango yaranyanze hoya. Igihe nicyo kijya kibasha kwegeza y'abantu. Imana ishimwe. Kandi n'ubundi bigahinduka igihe
kikongera kikabagarura. igihe kikabagarura. Ariko uyu muririmbyi ndamukunda, aravuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda, yego, aravuga ngo ndamahoro. Imana ishimwe. Aravuga ngo no mu byago nzagira gute ngo nzaririmba. Ndamahoro. Hallelujah. Nubwo inshuti zanyanga ndamahoro. Nubwo amakuba yaba menshi, nubwo nahomba, nubwo byose byakwanga. Aravuga ngo menye neza ko ndamahoro. Imana ishimwe cyane. Naravuze ngo byanze bikunze aya mahoro yashatse kuvuga ntagazanywa n'ubutunzi cyangwa n'inshuti nyinshi cyangwa n'amafaranga. Icyo cyo nande kizi. Kuba afite Yesu gusa byonyine, akaba byizeye ko Yesu ari muri we. Aravuga ngo no mu byago, na cyagiye cy'ibyago, na cyagiye cy'amakuba, kuko amenye neza ko Yesu ari muri we. Aravuga ngo nzakomeza mba amahoro. Imana ishimwe cyane. Tugiye mu magambo meza y'ubuhanuzi. Aya magambo y'ubuhanuzi ari kunyubaka kandi ni amagambo meza ari muri Habakuki. Ugiye kumfasha tuyavugeho gukomera kw'Imana. Habakuki ni ibice byaho bibiri ku murongo waho wa kabiri, turamanuka tugeze kuri 4, ntacyo bitwaye. Kandi unyemerere ufite Bible usome. Ni Habakuki, ni igitabo cy'umuhanuzi Habakuki, ibice bibiri ku murongo wa kabiri tugeza kuri 4. Hagira hatya hati, maze Uwiteka aransubiza ati, andika ibyerekanywe ubigaragaze ku mbaho, kugira ngo ubisomye abyihutire, kuko ibyerekanywe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kukugeraho, kandi ntibizabesha, naho byatinda ubitegereze, kuko kuza ko bizaza ntibizahera. Haleluya. Mana ishimwe. Dore kandi ukuntu habivuze ngo dore umutima we wishize hejuru, ntumutunganyemo, ariko umukiranutsi we azabeshwaho no kwizera kwe. Imana ishimwe cyane. Imana ihimbazwe cyane. Ibyanditswe. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Kuza naho byatinda. Haleluya. Amen. Shasa vango birashoboka ko byatinda. Bijya bikunda. Birashoboka ko nawe byatinze. Yego. Birashoboka ko bitegereje igihe. Birashoboka ko umaze igihe kinini ubibitse cyangwa se ubibwiwe. Birashoboka ko nubwo uri kubona biri kwanga, ariko ufite ibyagize gute ibyasezeranyijwe. Ngo naho byatinda. Kuza ko bizagira gute? Kuza ko bizaza. Imana ishimwe. Biragusaba kugira ngo ubitegereze. Ufite kwizera. Kandi ufite kwizera. Birashaka kuvuga iki? Yego. Birashaka kuba baravuganye n'Imana. Yego. Imana ikaba yaravuganye nawe mu buryo bugiye butandukanye. Yavugana nawe urwaye, yavugana nawe uri mu bibazo, yavugana nawe ushonje, uri mu bushomeri, uri muri kode, ibintu byanze, bakurwanya, bakuroga, Imana ikavugana nawe. Ariko Imana ivuganye nawe kugira ngo ubone bya bindi yakubwiye, amakuba akarushaho kwiyongera, ubukwe bugapfa, abana bakakuvaho, urubyaro ukarubura, niyo watwaye ikavamo, ngo ubitegereze ufite kwihangana, ngo naho byatinda, ngo kuza ko bizaza, ntabwo bizahera. Imana ishimwe. Nta jambo na rimwe Imana igivuga ngo rihere. Ndabyemera. Iyo ariyo yarivuze, ikarivuga, ikarivugisha mu kanwa kayo, naho byatinda bibasha gusohora. Imana ishimwe. Muvuge ngo amen. Haleluya. Abantu benshi bazi ko Imana ibeshya, iyo babonye bitinze cyangwa akibwira ngo ubwo Imana ivuganye nanjye ngo buriya birarangiye. Hoya, ntabwo biba birangiye. Ntibikuraho amakuba, ntibikuraho intambara, ntibikuraho kuburara, ntibikuraho kwambara ubusa. Aho wavuganiye n'Imana naho izasohoreza harimo urugendo. Nimuvuge ngo amen. Kongera haleluya. Aho wavuganiye n'Imana hari umusozi wo kuvugana n'Imana, hari n'umusozi w'amasezerano, hari naho azasohorera. Kugira ngo ugere ahantu amasezerano azasohorera harimo ubutayu, harimo intambara, harimo amakuba, harimo kwangwa, harimo ibyago, harimo ibigeragezo, kuko byanze bikunze kuza ko bizaza. Wowe ubitegereze ufite kwizera kandi ugire kwihangana, ngo naho byatinda ntabwo bizahera. Niba ariyo yavuganye nawe mwene data nshuti y'umusaraba, nje uvuga ngo ihangane kandi ukomere muri Kristo. Imana ntabwo igibeshya. Mama Byire, utumye mfashwa ndarezerewe cyane. None umva akantu kantangaje, ngo ubitegereze, ikindi wihangane.
ngo naho byatinda biragusaba kwihangana naho byatinda kuza ko bizaba mu isi y'umwuka ndagira ngo uyu naho muntu byatinda nubwo byatinze Nubwo iby'Imana yakubwiye Ibyo. ariko kuzaho ko bizaza kandi Imana izabisohoza. Imana ishimwe. Kandi ikindi ngo isezerano ry'Imana ntabwo rihera ntabwo rihera. ntabwo rihera N'ikindi amasezerano abantu bagiye badusezeranye yararangiye. yararangiye Amasezerano y'abantu ajya arangira. Tunibutse n'abantu umuntu agiye gutya gusezera ati njyewe kubera yuko wenda bimeze gutya nagukunze nzaguha imodoka. Si urugero igihe cyagera bikanga kuko we ni umuntu. Ikindi umuntu agira gutya akakwera akavuga ati njyewe nzakurira amashuri kurinda urangije. Ibyo ni isezerano ashaka guhereza. We ni umuntu bwanacagapfa ariko ijambo Imana yivugiye iraririnda ikarihagararaho. Imana ishimwe cyane. Ntabwo igibeshye naho byatinda isifa kwa Mungu birashoboka ko isagoma byaratinze ubuzima bwawe birashoboka ko nuko ibintu byatinze aho kugira ngo bisohore amakuba akaba menshi intambara zikiyongera ngo byemere ahubwo nibyo rufite ukabinyagwa ariko ngo naho byatinda ubitegereze ko bizaza ntabwo Imana ibesha ntabwo igibesha. haleluya. kamvuge kuri hano yarafite ikibazo cyo kutabyara Penina akajya mujomba akamujora. Ndagira ngo umenyeshe ko kubyarira kwa mukeba wawe hano akabyara kwa mukeba we Penina ntibyari byoroshye kugira ngo agire icyizere cy'uko kuza ko bizaza. Turacyari kuvuga ku Imana yavuze. Imana yavuze irakirinda mpaka gisohoye. Reka nibutse aba bantu badukurikiye mama byintu nuko Imana igumye. Hari igihe ugeramo hari igihe abantu bakavanga Imana yaragutaye cyane ngo nta nubwo ariyo yavuganye yavuze bakanabishimangira nawe ukabishidikanya. Reka nkubwiye n'akantu ukavanga ariko se niyo burya ivugana nanjye yaba ari yose niyo yambwiye ko izampura ubyara niyo yambwiye ko nzakira niyo yabimbwiye bikamucanga ariko ari umurimbyi nakunze Imana ishimwe aravuga ngo iri muri twebwe ikintu kizabikubwiye ko yavuganye nawe nuko uzahura n'amakuba n'impfu zikaza nyinshi ndetse ibyago bikiyongera ariko Imana ikabigukiza. Nimuvuge ngo amen. Murimbyi yarabivuze aravuga ngo iri muri twebwe ikijya kibitubwira yuko ari yavuganye natwe yuko ari igendana natwe yuko ibyo yavuze izabikora ngo nuko imirimo yayo hari imirimo Imana igikora. Turacyari kuri rya jambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo ibintu Imana yakubwiye no kubikora bitegereze wihanganye no kubikora izabikora. Nari mvuze gato ari nayo mitangiriye mabyiringiro ibi bintu turimo by'uyu mugabo witwa Yesu Kristo mwene Dawidi igitare cy'amahanga arakabyara. Amina. Kuko ni we wenyine ujye ukurikirana ijambo mpaka risohoje nta wundi kandi araririnda akarihagarara arinda n'uwo yaribwiye ugaca mu makuba ugaca mu ntambara ugaca mu bigeragezo ugaca mu bibazo ibintu bikaba bibi ariko akakurinda impfu zikaza akazigusimbutsa indwara zikaza akakurwaza ukabona urakize ukavuga ngo ntibucya ukabona burakeye abantu bakakwanga ariko akagufata akagukomeza. Nibyo bya jambo rivuga ngo nuca mu ruzi ntabwo ruzagutembana wowe n'umunyamasezerano wabuzweho n'Imana ngo nuca mu muriro ngo ntabwo uzashya. Haleluya. Ibyo uzabicamo uzabinyuramo ariko ikizakubwira ko hari icyo Imana yakuvuzeho ntabwo bizakwica kuza ko bizaza ubitegereze Imana yavuganye nawe izabisohoza nuko bimeze. Niba ariyo mwavuganye izabisohoza. Ihanganira intambara ihangane kandi ukomere ntucike intege utegereze ufite kwihangana kuza ko bizaza ntabwo bizahera nta kintu na kimwe na cyakuraho umugambi w'Imana. Abantu bawurwaye ariko udusohora abantu baratera ariko bigasohora nta kintu nabonye cyakuraho umugambi w'Imana. Abarozi ntibawukuraho ibyago ntibyawukuraho abanzi ntibawukuraho umukene ntabwo byakuraho umugambi w'Imana. Haleluya. ngo ubitegereze kuza ko bizaza ntabwo bizahera. Niba ariyo mwavuganye akaba yavuganye nawe ndavuga ngo wihangane ibyo uri gucamo izabisohoza. Imana yacu nishimye. Birashoboka ko maze iminsi ufite amasezerano abantu bajya bavuga ngo
ngo Imana yacu irabeshya Irabeshya. naje kukubwira ngo Yego. nizeye Imana itabeshya Asante. ntabwo igibeshya ntabwo ihemuka narayibonye iravuga igasohoza haleluya irasohoza ntabwo igibeshya Imana ishimwe. yaransezeranyije Yego. yabonye kugira neza kwayo Imana ishimwe. kugira ngo Amen. ihangane mwene data Yego. wowe urwaye uri ku gisaso cy'uburwayi Turakwihanganishije. waba surwaje Yego. waba uri mu bitaro Imana waba uri ishimwe. mu rugo Ihangane. byaba byaranze Komera. baragusezeranye Wicike bavuga ngo intege. ntabwo iyo ndwara Komeza usenge. ishobora gukira Yego. ariko hari umuganga Imana ishimwe. uruta abandi Uwo baganga ni we Yesu. hari intwari ku rugamba Tuje kubabwira. Kristo aranesheje Aranesha. nawe ihangane Aratabara. waba waradepoje Ararengera. ushakisha akazi Niko bimeze. bikanga ndetse wageraho Niko bimeze. n'abantu bakakubwira ngo Yego. ntabwo bizemera Asante ihangane mwene data Ihangane. waba utegereje igihe kinini Niko bimeze. utegereje urubyaro Amina. kandi Imana yaravuze Yaravuze. aho kugira ngo ubyare Ariko kuza imiryango ko ikakwanga bizaza. no mu rugo bikanga Imana izabisana. ariko ihangane Haleluya. kuza ko bizaza Bizaza. naho byatinda ubitegereze. kuza bizaza Bizaza. nta jambo Imana igivuga Niko bimeze. ngo rihere Ngo rihere. icyakora y'abantu yo Icyakora yo. ajya ahera Arahera. bagusezeranya Niko bimeze. ntibisohore Abo ni aba. ntibiragambirira Birarangira. ntabigereho Niko bimeze. nanjye nagusezeranya Ni abantu. kuko ndi umuntu Wibarenganya. sinsohoze Ariko Yesu, ariko Imana ishimwe. twizere Yisezeranyije. Irasohoza. iyi Imana ivuga Amina. yarangiza igakora Nuko bimeze. kuza ko bizaza Peyazo mwene brand. datongera Haleluya. wiyumvemo imbaraga Haleluya. wongera ushakisha Imana Imana. wongera ishakana Ni ukuri umwete kukubwira. ibyo yakubwiye Ibyo yavuze. izabikora Izabisohoza. byose izabisohoza Izabisohoza. n'Imana itabesha N'Imana itabesha. waca mu muriro N'Imana ivuga. waca mu masasu Haleluya. waca uruzi rwa Pasa gutembana waremona. abantu bakwanga Imana ishimwe. abantu bakuvaho Himbazwe. ibibazo bikiyongera Niko bimeze. ariko iyi Mana Imana niba rero twiringiye. yavuze Haleluya. ntabwo igibesha Ntabwo igibesha. igisoza amasezerano Ndabihamya kandi nawe. umugambi w'Imana Haleluya. ntawawuburizamo Ntawe. abantu ntibawurizamo Niko bimeze. abarozi ntibawurizamo Niko bimeze. iyo Imana ivuze Yeah. igisohoza Asante. ntabwo igibesha mwene data Haleluya. nawe Haleluya. ihangane Haleluya. hanganira ahantu uri Haleluya. muri icyo kigeragezo muri izo ntambara Yego. muri uko kuburara Haleluya. muri uko kwangwa Amina. n'imiryango Yego. muri uko nguko Amina. abanzi bateraniye Barateranye, kukugirira nabi kukurwanya, ariko humura ariko yewe nuhumure. shikama Shikama. iringira Imana Iringira aba Imana. wizera Niko yonyine Imana kandi ikubwira. komeze Komera. komeza umusaraba Komeza umusaraba. ukiranuke gusa Nshuti muvandimwe. nurangiza Umva ubuhanuzi. ihanga amaso Kuko Imana ntabwo ikubwira. izakureka Ntabwo izakureka. naho byatinda Naho byatinda. ntabwo bizahera Ntabwo bizahera. ntabwo igibeshya Haleluya. irakiranuka Irakiranurwa. yaba mu byo ivuga Asante. ndetse no mu byo ikora Imana ishimwe. n'Imana ikiranuka Haleluya. ngwicyakora cyo Yego. ngo kereka abava mu masezerano Arimo. ari nta mpamvu Niko bimeze. abo nibo bazakorwa n'isoni Imana ishimwe. muvuge ngo amen Amen. ariko nimba ukiyarimo Yego. ndagiye kubwira ngo ihangane kandi ukomere Yego. iyi Mana twizeye ntabwo igibeshya Niko kandi bimeze. icyo nayikundiye ntabwo ijya yumva amabwire Yego. yiza kuba yumva amabwire hari benshi itari kugirira neza Cyane. ariko ko ari Imana igira icyo yitumye nimuvuge ngo amen Amen. haleluya Amen. igira icyo yitumye rukundo Yego. ikacyituma yije kugutabara ntireba ku miryango Wapi? habe no ku gihagararo ntireba no ku isura Wapi? habe n'amashuri Ntiyareba. ntabwo ireba ku buranga Ntabwo iyareba. Iyo yije gutabara Yije gutabara. akitambika Haleluya. Haleluya. ijya ibikora Haleluya. kugira ngo Imana yereke ishimwe. abantu ko Haleluya. ikiranuka no Asante. mu byivuga Amina. icyo nyikundira Asante, iyi Yesu. Mana Amina. ntireba nk'uko abantu bareba Ntabwo ari uko kwitega. umeze kose Asante. niko mwanditse umuririmbyi Jardine yarabivuze Niko bimeze. arabivuga ngo birashoboka ko Yego. yaba ari umusore rukundo Wubaha Imana. ngo yubaha Imana Amina. uwo nguwo Amina. ujye wirinda kumuvogera Asante. ngo birashoboka ko Nibyo. yaba ari umubyeyi Wamurusha yubaha Imana Yego. ari umukene Yego. ari isuzugurwa Cyane. ariko uyu mubyeyi Ariko afite haleluya. kubaha Imana Afite ngo kubaha ujye Imana. umwitondera Ujye umwitondera. haleluya Amina. ngo niba ari n'umukobwa Amina. afite kubaha Imana Imana uyu ishimwe. aratungurana Asante. ku munota wa nyuma Aratungura. wari uzi ko bitazemera Bitazakunda. ukabona birakunze Ukabona birakunze. wajya atungurana Yego. umuntu wubaha Imana Imana ishimwe. nimuvuge ngo amen Amen. twari turi ku ijambo Yego. rivuga ngo bitegereze Tegereza. naho byatinda Isezerano. naho byatinda Ibizazo. wowe tegereza Tegereza. ihangane Ihangane. ihanganira igicuku Imana ishimwe. kandi kizakwereka ko Yego. Imana iri mu ruhande rwawe Bazaguhiga. bizaguhiga Ariko umva ikindi. Bazaterana ariko bace mu nzira imwe bakurwanya. Ubwo ni ubuhanuzi. Haleluya, Imana ishimwe. Bazaca mu nzira imwe bakurwanya. Ariko Uwiteka uzi ukuntu abivuze azabacica mu nzira zirindwi abatatanya. Kandi mwa kino kiganiro hari ibintu Imana itatanyije. Hari ibintu Imana itatanyije. Mwa kino kiganiro hari abantu badukurikiye bari bafite imbaraga z'abarozi. Imana itatanyije. Hari ibintu Imana itatanyije. Tegereza wihanganye. Igihe kirageze. Imana hari ibintu itatanyije. Ikuye
bakuyeho imigambi y'abakurwanya. Hari ibintu Imana itatangije, hari ibintu itatangije, indimi zakuvuze nabi mu muryango wawe Imana irabitatangije. Ibyakurwanyije barateranye bakurwanya Imana irabitatangije. Hazo paragita, hari ibintu Imana itatangije. Kino kirere cy'umwuka inama zakurwanyije Imana irazitatanyije. Inama z'abarozi Imana irazitatanyije. Inama z'abakwanga Imana irazitatanyije. Inama z'ibikuboshe Imana irabitatanyije. Ndabona hari abantu baboshywe n'imyuka mibi Imana iratatanyije. Nyakira tere haleluya. Hari ibintu Imana itatanyije mu isi y'umwuka itatanyije. Indimi z'abakuvuga nabi Imana itatanyije. Indimi z'abakuroga Imana itatanyije. Indimi z'abakuvuga nabi kuko ijambo ryatubwiye ngo bitegereze wihangana ibyo Imana yakubwiye izabisohoza. naho byatinda Imana izabisohoza. Abantu benshi batakarije Imana icyizere. Abantu benshi batuye baretse Imana, ariko Imana ivugiye muri rino jambo nimutegereze mwihanganye bakundwa kuza ko bizaza ntago bizahera. ni ukuri kubwa rino jambo. Hari abantu Imana iremeye amashimwe, hari abantu Imana iremeye amashimwe bazatwandikira batubwira, ariko rino jambo Imana ikoze ikintu gikomeye. Tugiye gusenga, tugiye gusenga, tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Nshuti muvandimwe, nyemerera hari ibintu byaratinze, ariko kuza ko Imana izabizana. Mana y'urukundo rwinshi, dusenge abantu badukurikiye. Eni wasiko senestamboba birashoboka baboshywe n'imbaraga zitandukanye, ariko kubw'Imana nubitseho Mana baratakarije Imana icyizere. Ariko kano kanya bacyumvira ijambo nibabohore, bacyumvira ijambo nibumva imbaraga zikuza, bacyumvira ijambo nibakira mu izina rya Yesu, nibagubwe neza kuko uri Imana y'urukundo kandi Uwiteka. Iri jambo buri muntu wese rimwubake akire abohotse kubwa rino jambo. Urakoze Yesu, urakoze Gitare kubw'ibintu ukoze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Urakoze kuri Imana idukunda kandi uri Imana itwitayeho. Umugisha w'Imana ube ku bantu bubaha Imana mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Baba muri kumwe na Prophet Rukundo. Nimero za telefone ni 0786 870. Murakoze. Nimero zanjye ni 82 32 kandi Imana ibahereza umugisha. Amen. Murakoze cyane. Bye bye. Shalom.